Yesu ashimwe. Reka tumuhe icyubahiro umwami w'abami. Haleluya. Uwo dukesha uyu mutima utuma dutarama akwiriye icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana ingiriye ubuntu bwo kuba hano. N'ubwa mbere mpageze, ariko ni mu rugo rwa data. Imana iha umugisha abashumba, barakoze kubyara neza, kugira abasore nk'aba bashobora gutegura igitaramo cyo gushima Imana nk'ibi. Nuko umuntu aba yarabyaye neza akarera neza, rero Imana ibahera umugisha. Kandi nabibonye n'ahantu hakeya wasanga amakupura angana gutya y'inzego zose, imyaka yose bitabira igitaramo. Akenshi abantu bakuru babiharira abajene, ariko ndashima Imana ko ahangaha ari amahoro. Haleluya. Yesu abagire neza. Ndashima Imana kandi ku musore wantumiye, ntabwo turahura ariko naketse uwo ari we. Imana imuhe umugisha ku mwuka wera yakoreye muri mwebwe mwese mukanyemera guhagarara hano. Reka tuganire ku magambo y'Imana, ntabwo ndi butinde kugira ngo dukomeze dutarame. Tutaraganira ku magambo y'Imana, wibuke ko nyuma y'ubu buzima hari ikindi gitaramo nyamukuru. Haleluya. Tuzajya kubana n'Imana mu ijuru. Ese uzabayo? Tuzahurireyo. Haleluya. Ntagira ikirangaza cy'iyi Kigali, ntagira ubutunzi bw'iyi si, ntagira ikiryohereye, ntagira ikirabagirana cyazakubuza kuzaba hehe mu gitaramo nyamakuru. Haleluya. Hano turimo kwitoza, ariko hari ahandi tuzatarama, hataba amasaha, hataba ijoro, hataba kurwara, hataba gupfusha, kandi ngo icyaha ntabwo kigerayo, n'abanduye imitima ntabwo bazabayo. Haleluya. Duharanire kwiyeza umunsi ku wundi, dutaramira Imana ahangaha ku isi, ducurange, turirimbe, Imana idutize impano nziza ziri ahangaha ziteye ubwoba, ariko icyo dufite mu mutima ari ukuvuga ngo tuzabayo. Haleluya. Tuzagire gute? Tuzahurireyo. Satani afite imitego myinshi arimo atega abantu kugira ngo dutaramire ino, ariko tuzabure mu gitaramo nyamakuru. Biragatsindwa n'Uwiteka. Umwami Imana kugwiriza imbaraga muri iki gitaramo, hanyuma na kiriya gitaramo nyamukuru tuzakibemo. Haleluya. Zaburi 126 niyo teme yacu y'iyi konseri y'amashimwe. Haleluya. Ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Reka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Zaburi 126 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati, Uwiteka yabakoreye ibikomeye, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Haleluya. Ese wadukoreye ibikomeye twamwitura iki, inshuti z'Imana? Twamuha iki wadukoreye ibikomeye? Haleluya. Abangaba bibukaga aho bakuwe, ko bakuwe mu kuba abanyagano, ariko twebwe turibuka ibyo Yesu yakoze ku musaraba. Haleluya. Turibuka icyo data yadukoreye. Mukozi w'Imana yigeze kubivugaho ngo yadukuye iyo mu byaha byinshi kure y'Imana, tudafite amasezerano, atwigiza bugufi, araducungura. Ese wagukunze azi ibyawe byose, wamunganya iki? Haleluya. Ese wamutura iki? Twebwe abana b'abantu biratworohera gukunda abantu iyo tubabonaho ibyiza bigaragara inyuma, ariko hari ububi bwo mu mutima bw'umuntu wamenya ugahita umuhurwa. Ariko Imana yagukunze we nanjye itayowe na kimwe. Haleluya. Ibyo ukora mu ibanga, ibyo ukora abantu bareba, yagukunze ibizi byose. Yirengagiza imyaka yawe yo kujijwa. None aratubaza uyu mugoroba ngo ese wadukoreye ibikomeye bingana gutya, twamwitura iki? Ese tumuha indirimbo n'ibitaramo byiza nk'ibi ngibi? Yego, nabyo biramunezeza. Ese tumutura amafaranga, twubaka insengero, dufasha abakene, tugaburira abashonje? Ibyo nabyo bifite umumaro, ariko ikintu yifuza kuruta ikindi mu buzima bwawe nuko wamutura umutima. Haleluya. Vuga ngo umutima. Arifuza ko wamuha umutima, ukabona kugerekaho ibyo bitambo, tugatarama mu mpano nziza nk'izi ngizi, tukamuririmbira, tukitanga, tugakora imirimo y'Imana, ariko habanje umutima. Muranyumva neza nshuti z'Imana? Haleluya. Icyo Uwiteka gushakaho, uwo wagukoreye ibikomeye, wakuremyemo iryo shimwe uri mugendana, icyo agusaba uyu munsi no kwamuha umutima wawe. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Tukamuha umutima mbere y'indirimbo, tukamuha umutima mbere yo kubwiriza ubutumwa bwiza, tukamuha umutima mbere yo gutanga amafaranga mu nsengero, tukamuha umutima mbere yo kugerekaho ikindi gitambo icyo ari cyo cyose.
turi mu gihe gikomeye nshuti z'Imana, ubwo ibyo bindi byose tubasha kubitanga ariko umutima tukawigengaho, ukavuga ngo ahangaha ntukoreho, nabikora uko nshaka, bikore nk'uko byumva, niyobore nk'uko nshaka, nakuririmbira, nakubyinira, naba umubwiriza butumwa bwiza, natanga amafaranga, ibitaramo nk'ibi bikabaho, ariko umutima ndawugumana. Nyamara icyo Uwiteka ashaka ni umutima kuruta ibyo byose. Haleluya. Ibyo nibigerekweho, ariko twabanje umutima. Ese kumuha umutima ni ukuhe? Ese no kubivuga ku magambo? Ese no kubisubiramo umunsi ku wundi? Muzi ko tugira amasengesho meza atondetse neza, nibaza ko namwe muyagira, kandi ntabwo ari bibi. Kumbwa ngo nguhaye umutima wanjye, ngwino umbere uwa mbere, ngwino utegeke ubuzima bwanjye, nakugize uwa mbere, tukabiririmba, byose ni byiza, ntabwo ari bibi. Ariko umutima twahaye Uwiteka ni umutima urekeraho kwigenga, ukavuga ngo Mana, icyo ushaka nicyo nzakora, ubushake bwawe nibwo ndi bukore, naba mwumva naba ntabwumva, bwaba bundyoheye bwaba butandyoheye. Haleluya. Igihe Yosefu yaragiye kugwa mu mutego w'umugore wa Potifari, ntabwo Yosefu yigeze amusubiza ngo ndatinya amaso y'umugabo wawe, ntabwo yigeze avuga ngo ese abagaragu nibabyumva, ntabwo yigeze avuga ngo ese baramutse badufashe. Umugore yamaze kumubwira, amutitirije umunsi ku wundi, aramubwira ngo ntabwo nakora icyaha gisa gityo ngo nsubire kurinde ku Mana yanjye. Haleluya. Uwo ni umusore wagize gute? Wamuhaye umutima. Haleluya. Guha Imana yacu umutima biraza kuguha imbaraga zo kudacumurira muri iyi Kigali imeze gutya. Yesu ashimwe abajene. Haleluya. Ndashima Imana ko abajene ari benshi. Iyo wahaye Imana umutima, uravuga ngo ntabwo ndi busambane, ntabwo ndi bwibe, ntabwo ndi bubeshye, kuko umutima wanjye hari undi muntu nawuhaye. Haleluya. Iyo ubikoze uba wahaye Imana indirimbo, uba wahaye Imana igitaramo nk'iki, ariko umutima uba wigengaho. Imana irashaka umutima wawe. Ntutinye amaso y'abantu, ntutinye uko abantu bari bukwite, ukigomwa inyungu wari bukure muri icyo cyaha, ukavuga ngo umutima wanjye narawumuhaye. Ese hari abasore n'abakobwa bifuza guha Imana yabo umutima wabo, haleluya, nk'ituro ry'ishimwe, kuvuga ngo uwankunze ntakwiriye, uwangira imbabazi ntabikwiriye, uwatanze umwana we w'ikinege kugira ngo ampfire, nta kindi kintu ufite namuha umutima. Ubwo muhaye umutima rero, umutima wanjye ntuzaturamo igicumuro, umutima wanjye ntuzabamo imigambi mibi, umutima wanjye ntuzaba mw'ibyaha. Turi mu gitaramo ni koko, ariko nifuza ko dutarama n'imitima yacu iri ahangaha, n'imitima yacu twarayibikije umuremyi wacu. Haleluya. Zaburi ya 51 umurongo wa 18 n'umurongo wa 19. Zaburi ya 51 umurongo wa 18 n'uwa 19. Uyu ni Dawidi yararimo kwihana, ageze ahangaha aravuga ngo niko utishimira ibitambo mba mbiguhaye. Zaburi 51:18. Nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, ntunezererwa ibitambo byokeje. Ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse, umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Haleluya. Aya magambo yanditswe n'umugabo uzi gutaramira Imana. Dawidi yarazi gutaramira Imana. Haleluya. Ikindi Dawidi yarazi gutanga ibitambo. Yavuze ngo ibitambo ntubyishimira, n'ibyokejwe ntabwo byishimira. Dawidi yarazi kubikora byombi. Nuvuga ngo yarazi gutaramira Imana. Dawidi yataramiye Imana akiri mutoya, akaririmbira Imana ari wenyine, ari mu ishyamba. Zaburi nyinshi yazikompoje, yaziririmbye ari wenyine. Dawidi atarakomera nabwo yakomeje kuramya Imana. Yajyaga acuragana ngo ajya kwa Sawuli akamuririmbira, Sawuli amadayimoni akamuvamo. Dawidi yakomeje gutaramira Imana amaze no kuba umwami. Haleluya. Hari abantu benshi bagira ibitaramo nk'ibi ngibi byiza bataragira amafaranga menshi. Amafaranga yamara kugwira bakabitereka hasi, bakajya bareba bagasanga ni ibintu biri cheap, ntibikiri ku rwego rwabo. Ariko uyu mukozi w'Imana Dawidi urimo kuvuga aya magambo ngo ibitambo ntiwabishimye, nibyokejwe sibyo bikuraje inshinga, yari umuntu uzi gutaramira Imana mu bihe byose. Haleluya. Yarazi icyo arimo kuvuga, yarazi gutaramira Imana mu ndirimbo, yarazi no gutanga ibye. Abantu benshi kandi bataramira Imana mu ndirimbo, bakavuga ngo reka tuyizamurire icyubahiro, reka tuyivugirize impundu, ariko byagera mu gutanga ntibibi byabo. Ariko Dawidi yarazi kubikora zombi. Ikindi, hari abandi banyamafaranga n'abatunzi batagira umwanya wo gutaramira Imana. Bashobora kohereza amafaranga bakabategura igiterane nk'iki ngiki, ariko bakababwira ngo tuzabana mu mwuka. Yesu ashimwe cyane. Bafite gutanga ubutunzi bwabo, ibyo byose ntabwo ari bibi, ariko nta mwanya wo guha Imana. Ariko Dawidi urimo kuvuga aya magambo byombi arabishoboye. Haleluya. Aragira umwanya wo kubyinira Imana kugeza igihe abyinnye umugore we akamugaya, akamubwira ati
wikojeje isoni, uri umwami ukomeye gutya, ukaba urimo kubyina kugeza imyenda itakaye. Ni umugabo uzi gutanga ibye, ni n'umugabo uzi gutanga umwanya we mu Mana. Haleluya. Zombi birakenewe. Hari igihe cyo gutanga ibitambo, ariko hari n'igihe cyo gutaramira Imana. Haleluya. Ugatindana nayo nk'uko umuntu wese ufite umuntu ahaye icyubahiro yumva yatindana nawe. Iyo umuntu afite umuntu akunda yumva batindana. Aya magambo rero, aya magambo arimo aravugwa n'umugabo ubizi byombi. Haleluya. Uzi gutanga. Igihe kimwe Imana yaramubwiye ngo ntabwo uzanyubakira inzu kuko wamennye amaraso menshi, ariko aranga atunganya ibikoresho bizubaka inzu. Haleluya. Ategura izahabu, ategura ifeza, ategura imbaho z'igiciro cyinshi, ategura ibikoresho byose. Arangije abwira umwana we Salomo ngo ibyo kubaka inzu byose nari narabyiteguye. Haleluya. Ku mbuga ya Arawuna yaravuze, uriya mugabo Arawuna w'Umuyebusi yaramubwiye ngo ndaguha ibitambo, ndaguha n'inkwi, ndaguha byose. Dawidi aravuga ngo ntabwo naturira Uwiteka ibintu ntatanzeho ibyanjye. Yari umugabo uzi gutanga, akaba n'umugabo uzi kumarana n'Imana umwanya ayitaramiye. Haleluya. Iyo dutaramiye Imana atari amagambo gusa, imitima yacu iri ahangaha, Imana inezererwa iki gitambo. Washoboraga kuba uryamye, washobora kuba uri ahandi, ariko wavuze ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, reka tujye kumushima. Ntabwo ari umwanya upfuye ubusa. Ariko icyo nifuza kuvuga, nifuza kugarukaho ni umutima. Haleluya. Dawidi yavuze ibyo byose, aravuga ngo nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, kandi yari yarigeze kuyibiha. Aravuga ngo ntuzererwe ibitambo byokeje, ngo ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Turabizi ko iyi Zaburi Dawidi yayanditse cya yari yacumuye, yatwaye umugore w'abandi Batsheba. Haleluya. Umuhanuzi Natani amugiyeho amubwiye uko byagenze, Dawidi ararambarara asaba Imana imbabazi. Icyo nifuza kuvuga ahangaha ni iki? Ni ukuvuga ngo Dawidi arivugiye ubwe, aravuga ngo Mana, ibitambo ushima ni umutima umenetse. Iyo tuvuga umutima umenetse ni iki? Ni umutima uciye bugufi wihutira kwihana, nta kindi. Haleluya. Ni umutima utihagararaho ngo uhagarare ku cyaha cyaho ngo uvuge ngo hari impamvu nabikoze byagenze gutya na gutya. Ni umutima umenetse uciye bugufi wihana vuba. Arangije Dawidi aduha ibanga, aravuga ngo umutima umeze gutya Mana ntuzawusuzugura. Icyo Dawidi ashaka kutwumvisha ni iki? Nuko hari ibitambo, hari ibitaramo, hari imbyino, hari konseri, munyemerere bivuge, Uwiteka ashobora gusuzugura. Mwasomye Bibiliya namwe? Yavuze ngo umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Niba iri jambo riri muri Bibiliya, ni ukuvuga ngo hari ibindi bitaramo dushobora gukora Imana ikabisuzugura. Gusuzugura muzi icyo ari cyo? Ni ukureba umuntu utamuhaye agaciro, ni ukutita ku byo arimo, ni ukudaha amaso ibyo arimo akora, ni ukutita namba ku bikorwa bye. Ese hari umuntu wakwifuza gutarama mu gitaramo Imana yasuzuguye? Hari umuntu wabyifuza? Hari umuntu byaryohera? Hari umuntu wakwifuza gutanga ituro akigomwa amafaranga ye, akigomwa amasaha ye, yarangiza Imana ikabikuba na zeru? Hari umuntu wabyifuza? Iyo turimo turirimba indirimbo zitavuye mu mutima, iyo turimo dukora ibitaramo ariko mu mutima tutawuhaye Imana, bidashingiye ku mutima umenetse, ni uko nguko bigenda. Muranyumva nshuti z'Imana? Imana idutabare. Impano ni nziza, ntabwo zisa. Haleluya. Zirimo zirakora umurimo, zirimo zirabohora bera, zirimo ziragera hirya no hino, ariko reka ibintu byose byiza Imana yadutije tubikore hejuru y'umutima umeze gutya, kugira ngo nidutarama amaso y'Uwiteka tubeho, amatwi ye abe ku byo dusaba, aryoherwe n'ibitaramo byacu, aryoherwe n'indirimbo zacu. Intebe y'inyeganyege ivuye ngo niki cyabaye muri Remera, ni ikihe gitaramo kiri muri Eperi Remera, ko mbona hari abana banjye barimo bakora ku mutima wanjye. Twifuza ibintu bisa nk'ibyo ngibyo. Believers Worship Team, Imana ibaha umugisha, mwagize neza. Haleluya. Abakozi b'Imana bakomeye mwatumiye, Imana ibaha umugisha. Ni byiza, ariko reka dukora ibitaramo biteretse ku mutima ushenjaguwe. Imana idukebuke. Haleluya. Imana itwishimire, ntidusuzugure. Uzi kuba utaramiye umuntu, uri muririmbira umuntu ureba hirya, tukaba dutaramiye iyi ngiyi yaduteye umugongo. Dore iyi ndirimbo zigeretse ku byaho uko bimera. Dore uyu musore mwiza arimo atera indirimbo avuye gutereta umukobwa, cyangwa se arimo akora randevu, avuga ngo nyuma y'amateraniro duhurira aha n'aha. Dore uyu mukobwa ufite ijwi ryiza arimo aririmba, ariko mu kanya afite randevu y'icyaha. Dore uyu mugabo mwiza cyangwa umugore mwiza baciye inyuma y'abo bashakanye, barimo baririmba n'amajwi meza, barimo baririmba aha ngaha, Imana yahateye umugongo. Urumva wakwifuza kuba mu gitaramo nk'icyo ngicyo? Uwiteka biturinde. Ese mwanyemerera tugahiga umuhigo uyu munsi? Haleluya. Ukavuga ngo Mana, umutima wanjye ndawuguhaye, niko kuwangiriye neza,
wampaye impano, wampaye inzu yawe aho mpimbaza, ariko umutima wanjye uwigumanire. Ngo imitima imenetse niyo Uwiteka atazasuzugura. Ikintu giteye ubwoba kandi gitangaje nuko mu mutima wawe nta wundi muntu n'umwe uzakureberamo. Pasiteri ntazamenya ibikorekamo, umugabo wawe cyangwa umugore wawe ntazamenya ibikorekamo, mugenzi wawe muririmbana ntazamenya ibikorekamo mu mutima wawe. Umuntu ashobora gucumura rwose ahagaze nta ku gatuti. Umuntu ashobora kugira imigambi mibi ari muri repetition. Umuntu ashobora kugira ibyaha bihishwe bitazi n'umuntu n'umwe. Ariko mwibuke ko iki gitaramo nta wundi turimo dutaramira, ni Umuremyi w'ijuru n'isi. Nta kindi areba. Aya matara aratunejeje, ibikoresho bivuga neza ntako bisa, ndabikunda iyo birimo bivuga neza nk'uko nguko. Ni byiza rwose, binezereza amatwi y'ababyumva. Ariko mwibuke ko mbere yuko areba ibintu byose arimo arareba mu mitima yacu. Aravuga ngo hari mwiki, hari mwiki. Yasanga hatarimo umutima umenetse ngo akabisuzugura ibitambo byacu, tukaruha, tukabira icyuya, turirimbira umuntu utatureba amaso, utatwerekejeho amaso. Birambwira ngo amatwi ye n'amaso ye biri ku bakiranutsi. Haleluya. Ni bande yitaho? Nubwo abo bakiranutsi isi yabitabazi, nubwo baba badafite amazina amenyekana, ariko amaso y'Uwiteka n'amatwi ye ahora kuri abo ngabo. Haleluya. Ese wafata ingamba uyu munsi ukavuga ngo umutima wanjye ngiye kuwegurira Imana. Nagira amasikise ntayagira, namenyekana ntamenyekana, umutima wanjye ngiye kuwuguha Mwami. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndifuza ko ibitaramo byacu bitazapfa ubusa. Haleluya. Igihe kimwe Yesu yasubije abafarisayo, byari byaranavuzwe n'umuhanuzi Yesaya muri Mariko 7:6, ngo arabasubiza ati Yesaya yahanuye ibyanyu neza, ati mwandyarya mwe, nkuko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Iyo tuvuga abafarisayo, abantu bamwe bagira ngo abafarisayo bari abanyabyaha bari hariya hanze. No. Abafarisayo bubahaga imihango yose y'idini. Abafarisayo ntibicaga isabato. Abafarisayo ntago baburaga gutanga ibya 10 n'amaturo. Abafarisayo barafashaga, nuko bafashaga ku mugaragaro, bavugije amakondera ngo abantu bose barebe, niko Bibiliya ivuga. Abafarisayo barebeye inyuma, nta murimo n'umwe mubi wari ubariho. Bari abantu bubaha amategeko kandi bayakurikiza, ndetse bayaremereza n'abandi bantu kugira ngo bayubahe. Ariko Yesu arabagaya, aravuga ngo bashimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo ikamba kure. Nshuti z'Imana, duhagaze mu gihe kitoroshye, duhagaze mu gihe kitoroshye, duhagaze mu gihe kitoroshye, aho kwiboneza no kwitunganya bigenda birushaho kugorana. Turimo turaharanira gutunganya iby'inyuma kuko ariho ikivunge kireba, ariko hari Umuremyi wacu, hari Umucunguzi wacu, hari uwatuguza amaraso, areba mu mutima, nta handi areba. Ibi binejeje bindi byose binezeza abantu, kandi ni koko biranadukwiriye. Mu nzu y'Imana akwiriye kubamo ibintu byiza kandi binoze, ariko uwo dukorera areba mu mutima. Iyo asanze uwo mutima udashenjaguritse, izi ndirimbo nziza zihinduka urusaku mu matwi. Imana igukize wowe nanjye. Uyu mugoroba utubera umugoroba mushyashya wo gufata icyemezo cyo kongera guha Imana imitima yacu. Impamvu turi hano nuko twigeze guha imitima Imana. Haleluya. Abatarigeze batera iyo ntambwe ntago bari hano, bibereye hanze, bafite ibindi barimo. Wowe nanjye twahaye Imana imitima yacu, hari intambwe twateye, ariko nagira ngo mvuge ko idahagije. Ibyaha biri hanze biri no mu nzu y'Imana, ubusambanyi buri hanze buri no mu nzu y'Imana, inzangano ziri hanze ziri no mu nzu y'Imana, ibibi byose biri hanze biri no mu nzu y'Imana. Icyampa Imana igakora ku mutima wawe, ikakuzuzamwo agahinda, igatera umutima wawe umwete. Yesu atugire neza. Haleluya. Yesaya, mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza kuri 6. Ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza kuri 6. Haravuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye Umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo, umuserafi wese afite amababa 6, 2 yatwikirizaga mu maso he, yandi 2 yatwikirizaga ibirenge bye, ayandi 2 yarayagurukishaga. Umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati, Uwiteka Nyiringabo, arera arera arera, isi yose yuzuye icyubahiro cye.
imfatiro z'irebe ry'umuryango zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga. Inzu yose yuzuramo umwotsi, maze ndavuga nti nishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyamirwa yanduye, kandi niwe hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami Uwiteka Nyiringabo. Maze umwe mu baserafi arahaguruka aza ahondi afite ikara mu ntoki ryaka, yakuje urugarama ku gicaniro. Amen, haleluya. Aya magambo uyu mukozi w'Imana arimo avuga, uyu muhanuzi arimo avuga, ni ibintu byabayeho, ni evenement historique y'ukuri. Iyo vuze ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nuvuga ngo nicyo gihe byari byabaye, hari icyo yabonye. Ese dushobora guhagarara uyu mugoroba tukavuga ngo mu gitaramo cya Believers Worship Team, haleluya, nifuje kongera kwegurira umutima wanjye Imana, ukagira reference y'uyu munsi n'iminsi yatambutse, ukavuga ngo hari mu gitaramo, hari ku mugoroba, fata icyemezo cyo guha umutima wanjye Imana. Haleluya. Yesaya yarasanzwe akorera Imana, ariko abonye ubwiza bw'Imana, agiye kubona asanga aranduye, asanga ntakwiriye. Igihe cyose twegereye Imana duhita tubona ububi bwacu. Igihe cyose wumva uhagije uba utarabona Imana. Haleluya. Ariko uko tuyegera duhita tubona tudahagije, tukabona ububi bwacu, tukumva twifuje kongera gusa nayo. Haleluya. Iyo Imana ibonye abantu bihana by'ukuri, bafite umutima umenetse by'ukuri, barimo bifuza gusa nayo, haleluya, intebe y'Imana iranyeganyega. Ibi ngibi byabaye bishobora kubana n'uyu munsi. Haleluya. Ngo umwotsi uraza, inkuba zirakubita, amajwi aravuga. Nagira ngo nkubwire ko Imana ikicaye ku ntebe yayo, itegereje abaramyi b'ukuri. Haleluya. Itegereje abahungu n'abakobwa bari bwiyaka ibyaha kandi bari bafitemo inyungu. Itegereje abagabo n'abagore bari bugira ibintu bashyira ku ruhande, bakavuga ngo Mana turagushaka. Haleluya. Mu bitaramo byacu ubwiza bw'Imana bukongera bukahaba ku bwinshi. Mu bitaramo byacu abantu ntibaryoherwe na melody gusa, bakagira imitima yumva irushijeho kwegera Imana. Reka mu binyoterwe bajene mufite impano zitangaje. Haleluya. Wibwire mu masengesho yawe ngo ninzambura indirimbo, hagira abasore, hagira abakobwa, hagira abagore n'abagabo bumva bashaka kwegera Imana kurutaho. Haleluya. Mwibwire ngo ninzamura amaboko, hagira abantu bumva banyotewe n'Imana. Twe gutahira melody nziza hanyuma dutahe nkuko twaje. Mana tugirira ubuntu, dukeneye ibyo bihe. Haleluya. Iyo turebye mu byahishuwe tubona intebe y'Imana uko imeze, n'amasengesho y'abera ngo azakajya mu rwabya rw'izahabu, tukabona abamarayika bongeraho ngo imibavu bikazamuka bihumurira neza intebe y'Imana, ngo muri ako kanya imirabyo n'inkuba zigakubita. Haleluya. Uwiteka akagira ibyo yohereza mu isi. Tunyotewe kubona ibitaramo nk'ibyo ngibyo, aho tuzamura indirimbo, tukazamura amaboko, icyubahiro cy'Imana kikamanuka. Haleluya. Igihe cyose Abisiraheli babaga bihannye by'ukuri, icyubahiro cy'Imana cyaramanukaga mu nsengero, mu ihema, icyubahiro cy'Imana cyaramanukaga. Ibisanzwe na experience bikavaho, abatambyi bakanirwa gutamba kuko nyiri icyubahiro yahimanukiye. Haleluya. Ariko iyo bibaye twebwe, biba icyubahiro cyacu bikaba twebwe, bikagarukira aho ngaho, abantu bagahabwa ubusa. Reka Imana itugirire ubuntu, mwuka w'Imana be muri kino gitaramo. Haleluya. Mwuka w'Imana bane natwe, ateze itorero ry'Imana. Nanjye ubabwira namwe mwese n'abandi bari hirya no hino, ateze itorero ry'Imana gukumbura ibyo bihe byanezeza umutima w'Imana kuruta kunezeza abantu. Reka tumuhe icyubahiro umwami w'abantu. Haleluya. Udukunda tudakwiriye, kadukunda ntacyo yobewe mu bigize ubuzima bwacu. Uyu ni umugoroba wandi mahirwe. Haleluya. Abakozi b'Imana bagize neza gutegura igitaramo, ariko ndagira ngo kuko Yesaya yavuze ngo uyu mwami yapfuyemo nabonye Imana, reka uze gusohokana mu mutima wawe uvuga ngo mu mugoroba igitaramo Believers Worship Team yateguye muri uyu mugoroba, numvise nshaka kwegera Imana kurutaho. Haleluya. Ngo umutima umeze gutyo Imana ntizawusuzugura. Iyo itasuzuguye uko bimera, amaso yayo n'amatwi yayo biraza bikajya kuri wowe wenyine nk'aho ari wowe utuye ku isi. Haleluya. Uhindukiraho gatoya, watakaho gatoya, ikavuga ngo ndakumva mwana wanjye ndi hano. Si ibitambo ishima, oya, irashaka umutima umenetse. Umutima umenetse uzana diferanse. Niyo mpamvu Dawidi yashoboye kuba mu bihe byose, akababa mu bukene, indirimbo z'urudaca zigakomeza zikaza, akaba mu bukire, Israeli yose imuririmba, indirimbo z'urudaca zigakomeza zikaza. Imana ikamuha isezerano itahaye abandi bantu, ikamubwira ngo ubwami bwawe buzahoraho, urubyaro rwawe nta munsi na rumwe ruzava ku ngoma. Bavuga kuri Kristo, Dawidi agahorana uwo mutima. Oh haleluya. Nta rindi banga. Dawidi yakoze ibyaha byinshi kuruta ibyacu benshi muri twebwe, ariko nta rindi banga, yarafite umutima umenetse. Ese Imana yatugirira ubuntu igahagurutsa mu itorero rya none abantu bongera kugira umutima nk'uw'abana batoya, abantu batarwana kuvuga ngo baramvugaho iki, abantu batarwana no kuvuga ngo
size bimeze bite? Bamvuga iki? Abantu bahora bagenda mu muhanda bari bonyine, bagenda mu ijoro bari bonyine, bagenda mu bihugu bizakureho atari n'umuntu n'umwe wababona, ariko bavuga ngo Mana ndi kumwe nawe, nahanga turagendana, Mana sinakora icyaha kimeze gutya ngo ngucumureho. Haleluya. Bari bufata iby'isi yofra, isi ifite ibintu byinshi byiza itanga kandi bifite inyungu zifatika, bifite inyungu zifatika, bifite ibihembo bya none. Haleluya. Isi ifite amafaranga yiteguye guha abakiranutsi kugira ngo bagurishe ubukiranutsi. Isi ifite ibirabagirana yiteguye guha abasore barimo babyuka gukorera Imana. Isi irabifite ibihendo byinshi yiteguye guha abakobwa bateye agatambwe kamwe ko gukiranuka. Isi irabifite kandi byuzuye, ariko umuntu ufite umutima umenetse aravuga ngo hoya, Mana wandutiye byose. Haleluya. Indirimbo ziva ku munwa zikaba mu mutima, zahera mu mutima zikabona kumeneka inyuma. Indirimbo z'ukuri ntago zihera ku munwa, indirimbo z'ukuri zihera mu mutima. Iby'Imana yagukoreye wabyibuka bikakuviramo indirimbo. Haleluya. Isengesho ryawe n'icyo ushaka ku Mana wabyibuka bikakuvira mu indirimbo. Reka tumuhe icyubahiro. Ese wanyemera tugasengana tukabwira Imana ngo Mana nguhaye umutima wanjye muri iki gitaramo, ndifuza kugirana nawe igihango muri uyu mugoroba, ndifuza kuguha umutima wanjye wose nta gace na kamwe nisigarije. Ndakwinginze gusiga umutima wawe imbere y'Imana. Twumva byinshi, duhora twumva ijambo ry'Imana, ariko umuntu agira umunsi, agira isaha, ashyize ibindi bintu byose ku ruhande, akavuga ngo Mana niyemeje kugukurikira. Abantu bashyigikiye cyangwa batanshyigikiye, abantu babireba cyangwa batabireba, akavuga ngo Mana nguhaye umutima wanjye. Ni umurimo ukorwa mu ibanga, ariko rezilita zabyo, imirimo ibivamo igaragara inyuma. Kwiha Imana kwa Dawidi kwatumye igihe yaririmbaga amadayiboni yaravaga muri Sawuli. Kwiha Imana kwa Dawidi kwatumye umutima w'Imana iwugumana mu gihe cyo kuba hasi no mu gihe cyo kuba hejuru, mu gihe cyo gukomera igihe yaririmbwa n'abantu bose, umutima ugakomeza ukiharirwa n'Imana. Umwuka w'Imana atugarukeho, umwuka w'Imana abikura abana bacu b'urubyiruko barimo bahaguruka. Umwuka w'Imana abe ku itorero ry'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda. Impano nziza turazifite, umurimo w'Imana urahari muri iki gihugu, insengero hirya no hino, ariko hanze y'insengero turongera tugasa n'abandi. Indirimbo nziza zituvamo, ibibwiriza byiza bituvamo, turasohoka hanze mu isoko, mu maduka, tukongera tugasa n'abandi. Yamana twari twabwiye ngo Mana uri uwa mbere, ibikorwa byacu bikayigira iya nyuma. Ntigira ijambo muri decision zacu, ntigira ijambo mu micururize yacu. Ntiyifuza kukubera Imana ifungiranwa hano hantu, irifuza kukubera Imana mugendana hose kugira ngo ihugote impande zose. Wowe ufite umutima ushima nk'uko igitaramo kirimo kivuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Arifuza ko icyo wamwitura mu bikomeye yagukoreye ni umutima wawe ashaka. Ni washaka, gira ijambo umubwira, gira umuhigo uhigira imbere ye, mubwire ngo nakagace nari narisigarije nako ndakaguhaye. Uwiteka Imana ikomeye, umuremyi w'ijuru n'isi, watugiriye neza abahungu bawe n'abakobwa bawe, abo waguze amaraso, abafite impamvu zo kugushima, abafite impamvu zo kugutaramira, watugiriye neza twese duteranyiriza hano. Turabyibuka byinshi wadukoreye, bidutera kukuririmbira, bidutera gusiganwa tuza mu nzu yawe, bidutera kugutaramira tudafite ubute. Birahari byinshi byo wakoze Mwami, tuje gukorana nawe isezerano muri uyu mugoroba. Ndagira ngo werekeze amaso yawe hano hantu Data, werekeze amatwi yawe hano hantu Mwami. Hanga amaso umusore umukobwa barimo bifuza kongera kuguha imitima yabo. Erekeza amatwi yawe kubyo barimo basaba. Ese uyu mugoroba Mwami watubera umugoroba w'impinduka, watubera umugoroba turi bukwihe tutizigamye, watubera umugoroba turi buguhe na bya bindi byose twari twarisigarije.
watubera umugoroba tukwemerera kwinjira, ukagira ibyo uhindura muri decision zacu, ukagira ibyo uhindura mu byemezo dufata, ukagira ibyo uhindura mwami mu buryo tugukorera n'uburyo tugendana nawe. Watubera umugoroba wo kukwiha, ubwo abatoya muri twebwe bavuga ngo imyaka dusigaje turayiguhaye, ubwo abakuze muri twebwe bavuga ngo ibyo twishe, ibyo twakoze nabi turagarutse ngo tubabarire, utwongera andi mahirwe yo kugendana nawe neza. Ese mwami Imana, wakwibonera umutima hano hantu, wemeye guca bugufi, wemeye kuguha igitambo cy'umutima, ukabona kugerekaho indirimbo, ukabona kugerekaho imbyino, ukabona kugerekaho ibibwiriza. Turebesha amaso y'imbabazi, turebere mu buntu bwawe, maze utwemere, maze nitukuririmbira biguhumurire neza, maze nitugutaramira biguhumurire neza, maze wemere umwotsi w'ubwiza bwawe, icyubahiro cyawe bibe hano hantu mwana. Indwara zikire, abarushye baruhukire hano hantu, abaje mwami bashenjaguritse imitima yabo ikirire hano hantu. Presence yawe nitwuzure, turagukeneye mwami waba. Abashumba hano baragukeneye, nanjye ndagukeneye, n'aba bahungu bawe n'abakobwa bawe baragukeneye. Watwemerera mwami, ukajya uhora mu bitaramo byacu, ukajya uhora mu ndirimbo zacu no mu mbyino zacu. Watwemerera tugahuza n'ingabo zo mu ijuru. Abamarika barimo bakubwira ngo urera, urera, urudaca, bagahuza n'ibitaramo byacu mwami muri iki gihugu cy'u Rwanda. Watwemerera mwami, ibitaramo byacu bigakora ku mutima wawe. Watwemerera mwami, ntutwime amaso. Watwemereza impano nziza waduhaye muri iki gihugu zose zigakora ku mutima wawe. Watwemerera mwami, ibitaramo byacu ntibizagarukira ino. Watwemerera ukatugwiriza imbaraga, ukatwongeramo amavuta mwami w'abami, kuzagera ku iherezo ry'urugendo. Watwemerera mwami, ntituzataramira i Remera gusa, tukazataramira no mu gitaramo nyamukuru imbere y'intebe yawe. Watwemerera mwami, ugahagurutsa abahungu n'abakobwa hano ha, babandi bagwisha amavuta, bagwisha imbaraga zizabageza ku iherezo ry'urugendo. Watwemerera mwami, imirimo yacu ntizacire hagati. Watwemerera ibitaramo byacu ntibizagarukira ino. Dufata amaboko udukomeze, komeza abakiri batoya bari muri twebwe, sanga imitima yabo, uyitere gufata decision iri ferme, ubatere gufata ibyemezo ndakuka. Bamaramaze mu mitima yabo, abantu bareba cyangwa batareba, abantu babakomera amashyi cyangwa bataye bakomera, abantu bahari cyangwa badahari. Suka iryo shyaka, suka izo mbaraga, zirenze uzohaye Daniyeli, zirenze uzohaye Yosefu. Suka aya mavuta muri iki gihugu, tubona itandukaniro. Turakuze mwami, tutarabona itandukaniro, tugirira ubuntu aba bana bacu barimo babyiruka, abasore n'inkumi barimo babyiruka, ubuzuza imbaraga, bazana itandukaniro muri iki gihugu. Erega imbaraga zawe ntizaheze. Ijambo ryawe rimbwira neza kuko wari uri kera ariko ikiri na n'uyu munsi. Ubwami bwawe si ubw'amagambo, ni ubw'imbaraga, ntabwo ari ugutarama gusa. Dukeneye icyubahiro cyawe, dukeneye imbaraga zawe, utwemerere ntubitwime. Urakoze papa, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Yesu abaho umugisha. Yesu ashimwe. Reka tumuhe icyubahiro umwami w'abami. Haleluya. Uwo dukesha uyu mutima utuma dutarama akwiriye icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana ingiriye ubuntu bwo kuba hano. N'ubwa mbere mpageze, ariko ni mu rugo rwa data. Imana iha umugisha abashumba, barakoze kubyara neza, kugira abasore nk'aba bashobora gutegura igitaramo cyo gushima Imana nk'ibi. Nuko umuntu aba yarabyaye neza, akarera neza, rero Imana ibahera umugisha
kandi nabibonye n'ahantu hakeya wasanga amakupura angana gutya y'inzego zose imyaka yose bitabira igitaramo. Akenshi abantu bakuru babiharira abajene, ariko ndashima Imana ko ahangaha ari amahoro. Haleluya. Yesu abagire neza. Ndashima Imana kandi ku musore wantumiye, ntabwo turahura ariko naketse uwo ari we. Imana imuhe umugisha ku Mwuka Wera yakoreye muri mwebwe mwese mukanyemera guhagarara hano. Reka tuganire ku magambo y'Imana, ntabwo ndi butinde kugira ngo dukomeze dutarame. Tutaraganira ku magambo y'Imana, wibuke ko nyuma y'ubu buzima hari ikindi gitaramo nyamukuru. Haleluya. Tuzajya kubana n'Imana mu ijuru. Ese uzabayo? Tuzahurireyo. Haleluya. Ntagire ikirangaza cy'iyi Kigali, ntagire ubutunzi bw'iyi si, ntagire ikiryohereye, ntagire ikirabagirana cyazakubuza kuzaba hehe mu gitaramo nyamakuru. Haleluya. Hano turimo kwitoza, ariko hari ahandi tuzatarama, hataba amasaha, hataba ijoro, hataba kurwara, hataba gupfusha, kandi ngo icyaha ntabwo kigerayo, n'abanduye imitima ntabwo bazabayo. Haleluya. Duharanire kwiyeza umunsi ku wundi, dutaramira Imana ahangaha ku isi, ducurange, turirimbe, Imana idutizize impano nziza ziri ahangaha ziteye ubwoba, ariko icyo dufite mu mutima ari ukuvuga ngo tuzabayo. Haleluya. Tuzagire gute? Tuzahurireyo. Satani afite imitego myinshi arimo atega abantu kugira ngo dutaramire ino, ariko tuzabure mu gitaramo nyamakuru. Biragatsindwa n'Uwiteka. Umwami Imana kugwiriza imbaraga muri iki gitaramo, hanyuma na kiriya gitaramo nyamukuru tuzakibemo. Haleluya. Zaburi 126 niyo teme yacu y'iyi konseri y'amashimwe. Haleluya. Ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Reka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Zaburi 126 murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati, Uwiteka yabakoreye ibikomeye, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Haleluya. Ese wadukoreye ibikomeye twamwitura iki, inshuti z'Imana? Twamuha iki wadukoreye ibikomeye? Haleluya. Abangaba bibukaga aho bakuwe, ko bakuwe mu kuba abanyagano, ariko twebwe turibuka ibyo Yesu yakoze ku musaraba. Haleluya. Turibuka icyo data yadukoreye. Mukozi w'Imana yigeze kubivuga ngo yadukuye iyo mu byaha byinshi kure y'Imana, tudafite amasezerano, atwigiza bugufi, araducungura. Ese wagukunze azi ibyawe byose, wamunganya iki? Haleluya. Ese wamutura iki? Twebwe abana b'abantu biratworohera gukunda abantu iyo tubabonaho ibyiza bigaragara inyuma, ariko hari ububi bwo mu mutima bw'umuntu wamenya ugahita umuhurwa. Ariko Imana yagukunze we nanjye itayowe na kimwe. Haleluya. Ibyo ukora mu ibanga, ibyo ukora abantu bareba, yagukunze ibizi byose. Yirengagiza imyaka yawe yo kujijwa. None aratubaza uyu mugoroba ngo ese wadukoreye ibikomeye bingana gutya, twamwitura iki? Ese tumuha indirimbo n'ibitaramo byiza nk'ibi ngibi? Yego, nabyo biramunezeza. Ese tumutura amafaranga, twubaka insengero, dufasha abakene, tugaburira abashonje? Ibyo nabyo bifite umumaro, ariko ikintu yifuza kuruta ikindi mu buzima bwawe nuko wamutura umutima. Haleluya. Vuga ngo umutima. Arifuza ko wamuha umutima ukabona kugerekaho ibyo bitambo, tugatarama mu mpano nziza nk'izi ngizi, tukamuririmbira, tukitanga, tugakora imirimo y'Imana, ariko habanje umutima. Muranyumva neza nshuti z'Imana? Haleluya. Icyo Uwiteka gushakaho, uwo wagukoreye ibikomeye, wakuremyemo iryo shimwe uri mugendana, icyo agusaba uyu munsi no kwamuha umutima wawe. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Tukamuha umutima mbere y'indirimbo, tukamuha umutima mbere yo kubwiriza ubutumwa bwiza, tukamuha umutima mbere yo gutanga amafaranga mu nsengero, tukamuha umutima mbere yo kugerekaho ikindi gitambo icyo ari cyo cyose. Turi mu gihe gikomeye nshuti z'Imana, ubwo ibyo bindi byose tubasha kubitanga, ariko umutima tukawigengaho, ukavuga ngo ahangaha ntukoreho, ndabikora uko nshaka, bikore nk'uko byumva, niyobore nk'uko nshaka, nakuririmbira, nakubyinira, naba umubwiriza butumwa bwiza, natanga amafaranga, ibitaramo nk'ibi bikabaho, ariko umutima ndawugumana. Nyamara icyo Uwiteka ashaka ni umutima kuruta ibyo byose. Haleluya. Ibyo nibigerekweho, ariko twabanje umutima. Ese kumuha umutima ni ukuhe? Ese no kubivuga ku magambo? Ese no kubisubiramo umunsi ku wundi? Muzi ko tugira amasengesho meza atondetse neza,
nibaza ko namwe muyagira kandi ntabwo ari bibi. Kwambura ngo nguhaye umutima wanjye, ngwino umbere uwa mbere, ngwino utegeke ubuzima bwanjye, nakugize uwa mbere, tukabiririmba byose ni byiza, ntabwo ari bibi. Ariko umutima twahaye Uwiteka ni umutima urekeraho kwigenga, ukavuga ngo Mana icyo ushaka nicyo nzakora, ubushake bwawe nibwo ndi bukore, naba mwumva naba ntabwumva, bwaba bundyoheye bwaba butandyoheye. Haleluya. Igihe Yosefu yaragiye kugwa mu mutego w'umugore wa Potifari, ntabwo Yosefu yigeze amusubiza ngo ndatinya amaso y'umugabo wawe, ntabwo yigeze avuga ngo ese abagaragu nibabyumva, ntabwo yigeze avuga ngo ese baramutse badufashe. Umugore yamaze kumubwira amutitirije umunsi ku wundi, aramubwira ngo ntabwo nakora icyaha gisa gityo ngo nsubire kurinde ku Mana yanjye. Haleluya. Uwo ni umusore wagize gute? Wamuhaye umutima. Haleluya. Guha Imana yacu umutima biraza kuguha imbaraga zo kudacumurira muri iyi Kigali imeze gutya. Yesu ashimwe abajene. Haleluya. Ndashima Imana ko abajene ari benshi. Iyo wahaye Imana umutima uravuga ngo ntabwo ndi busambane, ntabwo ndi bwibe, ntabwo ndi bubeshye, kuko umutima wanjye hari undi muntu nawuhaye. Haleluya. Iyo ubikoze uba wahaye Imana indirimbo, uba wahaye Imana igitaramo nk'iki, ariko umutima uba wigengaho. Imana irashaka umutima wawe. Ntutinye amaso y'abantu, ntutinye uko abantu bari bukwite, ukigomwa inyungu wari bukure muri icyo cyaha, ukavuga ngo umutima wanjye narawumuhaye. Ese hari abasore n'abakobwa bifuza guha Imana yabo umutima wabo, haleluya, nk'ituro ry'ishimwe, kuvuga ngo uwankunze ntakwiriye, uwangiriye imbabazi ntabikwiriye, uwatanze umwana we w'ikinege kugira ngo amfire, nta kindi kintu ufite namuha umutima. Ubwo muhaye umutima rero, umutima wanjye ntuzaturamo igicumuro, umutima wanjye ntuzabamo imigambi mibi, umutima wanjye ntuzabamo ibyaha. Turi mu gitaramo ni koko, ariko nifuza ko dutarama n'imitima yacu irahangaha, n'imitima yacu twarayibikije umuremyi wacu. Haleluya. Zaburi ya 51 umurongo wa 18 n'umurongo wa 19. Zaburi ya 51 umurongo wa 18 n'uwa 19. Uyu ni Dawidi yararimo kwihana, ageze ahangaha aravuga ngo niko utishimira ibitambo mba mbiguhaye. Zaburi 51:18. Nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, ntunezererwa ibitambo byokeje. Ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Haleluya. Aya magambo yanditswe n'umugabo uzi gutaramira Imana. Dawidi yarazi gutaramira Imana. Haleluya. Ikindi Dawidi yarazi gutanga ibitambo. Yavuze ngo ibitambo ntubyishimira, n'ibyokejwe ntabwo byishimira. Dawidi yarazi kubikora byombi. Nuvuga ngo yarazi gutaramira Imana. Dawidi yataramiye Imana akiri mutoya, akaririmbira Imana ari wenyine, ari mu ishyamba. Zaburi nyinshi yazikompoje, yaziririmbye ari wenyine. Dawidi atarakomera nabwo yakomeje kuramya Imana. Yajyaga acuragana ngo ajya kwa Sawuli akamuririmbira, Sawuli amadayimoni akamuvamo. Dawidi yakomeje gutaramira Imana amaze no kuba umwami. Haleluya. Hari abantu benshi bagira ibitaramo nk'ibi ngibi byiza bataragira amafaranga menshi. Amafaranga yamara kugwira bakabitereka hasi, bakajya bareba bagasanga ni ibintu biri cheap, ntibikiri ku rwego rwabo. Ariko uyu mukozi w'Imana Dawidi urimo kuvuga aya magambo ngo ibitambo ntiwabishimye, nibyokejwe sibyo bikuraje inshinga, yari umuntu uzi gutaramira Imana mu bihe byose. Haleluya. Yarazi icyo arimo kuvuga, yarazi gutaramira Imana mu ndirimbo, yarazi no gutanga ibye. Abantu benshi kandi bataramira Imana mu ndirimbo, bakavuga ngo reka tuyizamurire icyubahiro, reka tuyivugirize impundu, ariko byagera mu gutanga ntibibi byabo. Ariko Dawidi yarazi kubikora zombi. Ikindi, hari abandi banyamafaranga n'abatunzi batagira umwanya wo gutaramira Imana. Bashobora kohereza amafaranga bakabategura igiterane nk'iki ngiki, ariko bakababwira ngo tuzabana mu mwuka. Yesu ashimwe cyane. Bafite gutanga ubutunzi bwabo, ibyo byose ntabwo ari bibi, ariko nta mwanya wo guha Imana. Ariko Dawidi urimo kuvuga aya magambo byombi arabishoboye. Haleluya. Aragira umwanya wo kubyinira Imana kugeza igihe yabyinnye umugore we akamugaya, akamubwira ati wikojeje isoni, uri umwami ukomeye gutya, ukaba urimo kubyina kugeza imyenda itakaye. Ni umugabo uzi gutanga ibye, ni n'umugabo uzi gutanga umwanya we mu Mana. Haleluya. Zombi birakenewe. Hari igihe cyo gutanga ibitambo, ariko hari n'igihe cyo gutaramira Imana. Haleluya. Ugatindana nayo, nk'uko umuntu wese ufite umuntu ahaye icyubahiro yumva yatindana nawe. Iyo umuntu afite umuntu akunda yumva batindana. Aya magambo rero, aya magambo arimo aravugwa n'umugabo ubizi byombi. Haleluya. Uzi gutanga. Igihe kimwe Imana yaramubwiye ngo ntabwo uzanyubakira inzu kuko wamennye amaraso menshi, ariko aranga atunganya ibikoresho bizubaka inzu. Haleluya. Ategura izahabu, ategura ifeza, ategura imbaho z'igiciro cyinshi, ategura ibikoresho byose. Arangije abwira umwana we Salomo ngo ibyo kubaka inzu byose nari narabyiteguye.
haleluya. Ku mbuga ya Arawuna yaravuze, uriya mugabo Arawuna wo mu Yebusi yaramubwiye ngo ndaguha ibitambo, ndaguha n'inkwi, ndaguha byose. Dawidi aravuga ngo ntago naturira Uwiteka ibintu ntatanzeho ibyanjye. Yari umugabo uzi gutanga, akaba n'umugabo uzi kumarana n'Imana umwanya ayitaramiye, haleluya. Iyo dutaramiye Imana atari amagambo gusa, imitima yacu iri ahangaha, Imana inezererwa iki gitambo. Washoboraga kuba uryamye, washobora kuba uri ahandi, ariko wavuze ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, reka tujye kumushima. Ntago ari umwanya upfuye ubusa. Ariko icyo nifuza kuvuga, nifuza kugarukaho ni umutima, haleluya. Dawidi yavuze ibyo byose, aravuga ngo nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, kandi yari yarigeze kuyibiha. Aravuga ngo ntuzererwe ibitambo byokeje, ngo ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Turabizi ko iyi Zaburi Dawidi yayanditse cya yari yacumuye, yatwaye umugore w'abandi Batsheba, haleluya. Umuhanuzi Natani amugiyeho amubwiye uko byagenze, Dawidi ararambarara asaba Imana imbabazi. Icyo nifuza kuvuga ahangaha ni iki? Ni ukuvuga ngo Dawidi arivugiye ubwe, aravuga ngo Mana, ibitambo ushima ni umutima umenetse. Iyo tuvuga umutima umenetse ni iki? Ni umutima uciye bugufi wihutira kwihana, nta kindi, haleluya. Ni umutima utihagararaho ngo uhagarare ku cyaha cyaho ngo uvuge ngo hari impamvu nabikoze byagenze gutya na gutya. Ni umutima umenetse uciye bugufi wihana vuba. Arangije Dawidi aduha ibanga, aravuga ngo umutima umeze gutya Mana ntuzawusuzugura. Icyo Dawidi ashaka kutwumvisha ni iki? Nuko hari ibitambo, hari ibitaramo, hari imbyino, hari konseri, munyemerere bivuge, Uwiteka ashobora gusuzugura. Mwasomye Bibiliya namwe? Yavuze ngo umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Niba iri jambo riri muri Bibiliya, ni ukuvuga ngo hari ibindi bitaramo dushobora gukora Imana ikabisuzugura. Gusuzugura muzi icyo ari cyo? Ni ukureba umuntu utamuhaye agaciro, ni ukutita ku byo arimo, ni ukudaha amaso ibyo arimo akora, ni ukutita namba ku bikorwa bye. Ese hari umuntu wakwifuza gutarama mu gitaramo Imana yasuzuguye? Hari umuntu wabyifuza? Hari umuntu byaryohera? Hari umuntu wakwifuza gutanga ituro akigomwa amafaranga ye, akigomwa amasaha ye, yarangiza Imana ikabikuba na zeru? Hari umuntu wabyifuza? Iyo turimo turirimba indirimbo zitavuye mu mutima, iyo turimo dukora ibitaramo ariko mu mutima tutawuhaye Imana, bidashingiye ku mutima umenetse, ni uko nguko bigenda. Muranyumva nshuti z'Imana? Imana idutabare. Impano ni nziza, ntabwo zisa, haleluya. Zirimo zirakora umurimo, zirimo zirabohora abera, zirimo ziragera hirya no hino, ariko reka ibintu byose byiza Imana yadutije tubikore hejuru y'umutima umeze gutya, kugira ngo nidutarama amaso y'Uwiteka tubeho, amatwi ye abe ku byo dusaba, aryoherwe n'ibitaramo byacu, aryoherwe n'indirimbo zacu. Intebe y'inyeganyege ivuye ngo niki cyabaye muri Remera, ni ikihe gitaramo kiri muri Eperi Remera, ko mbona hari abana banjye barimo bakora ku mutima wanjye. Twifuza ibintu bisa nk'ibyo ngibyo. Believers Worship Team, Imana ibaha umugisha, mwagize neza, haleluya. Abakozi b'Imana bakomeye mwatumiye, Imana ibaha umugisha, ni byiza. Ariko reka dukore ibitaramo biteretse ku mutima ushenjaguwe. Imana idukebuke, haleluya. Imana itwishimire, ntidusuzugure. Uzi kuba utaramiye umuntu, uri muririmbira umuntu ureba hirya, tukaba dutaramiye iyi ngiyi yaduteye umugongo. Dore iyi ndirimbo zigeretse ku byaho uko bimera. Dore uyu musore mwiza arimo atera indirimbo avuye gutereta umukobwa, cyangwa se arimo akora randevu, avuga ngo nyuma y'amateraniro duhurira aha n'aha. Dore uyu mukobwa ufite ijwi ryiza arimo aririmba, ariko mu kanya afite randevu y'icyaha. Dore uyu mugabo mwiza cyangwa umugore mwiza baciye inyuma y'abo bashakanye, barimo baririmba n'amajwi meza, barimo baririmba aha ngaha, Imana yahateye umugongo. Urumva wakwifuza kuba mu gitaramo nk'icyo ngicyo? Uwiteka biturinde. Ese mwanyemerera tugahiga umuhigo uyu munsi? Haleluya. Ukavuga ngo Mana, umutima wanjye ndawuguhaye, niko kuwangiriye neza, wampaye impano, wampaye inzu yawe aho mpimbaza, ariko umutima wanjye uwigumanire. Ngo imitima imenetse niyo Uwiteka atazasuzugura. Ikintu giteye ubwoba kandi gitangaje nuko mu mutima wawe nta wundi muntu n'umwe uzakureberamo. Pasiteri ntazamenya ibikorekamo, umugabo wawe cyangwa umugore wawe ntazamenya ibikorekamo, mugenzi wawe muririmbana ntazamenya ibikorekamo mu mutima wawe. Umuntu ashobora gucumura rwose ahagaze naho ku gatuti, umuntu ashobora kugira imigambi mibi ari muri repetition, umuntu ashobora kugira ibyaha bihishwe bitazi n'umuntu n'umwe. Ariko mwibuke ko iki gitaramo nta wundi turimo dutaramira, ni umuremyi w'ijuru n'isi, nta kindi areba. Aya matara aratunejeje, ibikoresho bivuga neza ntako bisa, ndabikunda iyo birimo bivuga neza nk'uko nguko, ni byiza rwose, binezereza amatwi y'ababyumva. Ariko mwibuke ko mbere yuko areba ibintu byose arimo arareba mu mitima yacu, aravuga ngo harimo iki,
hari mwiki, yasanga hatarimo umutima umenetse ngo akabisuzugura ibitambo byacu, tukaruha, tukabira icyuya, turirimbira umunota tureba amaso, utatwerekejeho amaso. Birambwira ngo amatwi ye n'amaso ye biri ku bakiranutsi. Haleluya. Ni bande yitaho? Nubwo abo bakiranutsi isi yabitabazi, nubwo baba badafite amazina amenyekana, ariko amaso y'Uwiteka n'amatwi ye ahora kuri abo ngabo. Haleluya. Ese wafata ingamba uyu munsi ukavuga ngo umutima wanjye ngiye kuwegurira Imana, nagira amasikise ntayagira, namenyekana ntamenyekana, umutima wanjye ngiye kuwuguha Mwami. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndifuza ko ibitaramo byacu bitazapfa ubusa. Haleluya. Igihe kimwe Yesu yasubije abafarisayo, byari byanavuzwe n'umuhanuzi Yesaya muri Mariko 7:6, ngo arabasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza, ati mwandyarya mwe, nkuko byanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Iyo tuvuga abafarisayo, abantu bamwe bagira ngo abafarisayo bari abanyabyaha bari hariya hanze. No. Abafarisayo bubahaga imihango yose y'idini. Abafarisayo ntibicaga isabato. Abafarisayo ntabwo baburaga gutanga ibya 10 n'amaturo. Abafarisayo barafashaga, nuko bafashaga ku mugaragaro, bavugije amakondera ngo abantu bose barebe, niko Bibiliya ivuga. Abafarisayo barebeye inyuma, nta murimo n'umwe mubi wari ubariho. Bari abantu bubaha amategeko kandi bayakurikiza, ndetse bayaremereza n'abandi bantu kugira ngo bayubahe. Ariko Yesu arabagaya, aravuga ngo bashimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo ikamba kure. Nshuti z'Imana, duhagaze mu gihe kitoroshye. Duhagaze mu gihe kitoroshye. Duhagaze mu gihe kitoroshye. Aho kwiboneza no kwitunganya bigenda birushaho kugorana. Turimo turaharanira gutunganya iby'inyuma kuko ariho ikivunge kireba. Ariko hari umuremyi wacu, hari umucunguzi wacu, hari uwatuguza amaraso, areba mu mutima, nta handi areba. Ibi binejeje bindi byose binezeza abantu, kandi ni koko biranadukwiriye. Mu nzu y'Imana akwiriye kubamo ibintu byiza kandi binoze, ariko uwo dukorera areba mu mutima. Iyo asanze uwo mutima udashenjaguritse, izi ndirimbo nziza zihinduka urusaku mu matwi ye. Imana igukize wowe nanjye. Uyu mugoroba utubera umugoroba mushyashya wo gufata icyemezo cyo kongera guha Imana imitima yacu. Impamvu turi hano nuko twigeze guha imitima Imana. Haleluya. Abatarigeze batera iyo ntambwe ntabwo bari hano, bibereye hanze, bafite ibindi barimo. Wowe nanjye twahaye Imana imitima yacu, hari intambwe twateye, ariko nagira ngo mvuge ko idahagije. Ibyaha biri hanze biri no mu nzu y'Imana. Ubusambanyi buri hanze buri no mu nzu y'Imana. Inzangano ziri hanze ziri no mu nzu y'Imana. Ibibi byose biri hanze biri no mu nzu y'Imana. Icyama Imana igakora ku mutima wawe, ikakuzuzamwo agahinda, igatera umutima wawe umwete. Yesu atugire neza. Haleluya. Yesaya, mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza kuri 6. Ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza kuri 6. Haravuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo, umuserafi wese afite amababa 6, 2 yatwikirizaga mu maso he, yandi 2 yatwikirizaga ibirenge bye, ayandi 2 yarayagurukishaga. Umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati, Uwiteka Nyiringabo, arera arera arera, isi yose yuzuye icyubahiro cye. Imfatiro z'irebe ry'umuryango zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga. Inzu yose yuzuramo umwotsi, maze ndavuga nti, nishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyamirwa yanduye, kandi niwe hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami Uwiteka Nyiringabo. Maze umwe mu baserafi arahaguruka, aza aho ndi afite ikara mu ntoki ryaka, yakuje urugarama ku gicaniro. Amen. Haleluya. Aya magambo uyu mukozi w'Imana arimo avuga, uyu muhanuzi arimo avuga, ni ibintu byabayeho, ni evenement historique y'ukuri. Iyo avuze ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, ni ukuvuga ngo n'icyo gihe byari byabaye, hari icyo yabonye. Ese dushobora guhagarara uyu mugoroba tukavuga ngo mu gitaramo cya Believers Worship Team, haleluya,
nifuje kongera kwegurira umutima wanjye Imana, ukagira reference y'uyu munsi n'iminsi yatambutse, ukavuga ngo hari mu gitaramo, hari ku mugoroba, fata icyemezo cyo guha umutima wanjye Imana. Haleluya. Yesaya yarasanzwe akorera Imana, ariko abonye ubwiza bw'Imana, agiye kubona asanga aranduye, asanga ntakwiriye. Igihe cyose twegereye Imana duhita tubona ububi bwacu. Igihe cyose wumva uhagije uba utarabona Imana. Haleluya. Ariko uko tuyegera duhita tubona tudahagije, tukabona ububi bwacu, tukumva twifuje kongera gusa nayo. Haleluya. Iyo Imana ibonye abantu bihana by'ukuri, bafite umutima umenetse by'ukuri, barimo bifuza gusa nayo, haleluya, intebe y'Imana iranyeganyega. Ibi ngibi byabaye bishobora kubana n'uyu munsi. Haleluya. Ngo umwotsi uraza, inkuba zirakubita, amajwi aravuga. Nagira ngo nkubwire ko Imana ikicaye ku ntebe yayo itegereje abaramyi b'ukuri. Haleluya. Itegereje abahungu n'abakobwa bari bwiyaka ibyaha kandi bari bafitemo inyungu. Itegereje abagabo n'abagore bari bugire ibintu bashyira ku ruhande, bakavuga ngo Mana turagushaka. Haleluya. Mu bitaramo byacu ubwiza bw'Imana bukongera bukahaba ku bwinshi. Mu bitaramo byacu abantu ntibaryoherwe na melody gusa, bakagira imitima yumva irushijeho kwegera Imana. Reka mu binyoterwe bajene mufite impano zitangaje. Haleluya. Wibwire mu masengesho yawe ngo ninzambura indirimbo, hagira abasore, hagira abakobwa, hagira abagore n'abagabo bumva bashaka kwegera Imana kurutaho. Haleluya. Mwibwire ngo ninzambura amaboko, hagira abantu bumva banyotewe n'Imana. Twe gutahira melody nziza hanyuma dutahe nkuko twaje. Mana tugirira ubuntu, dukeneye ibyo bihe. Haleluya. Iyo turebye mu byahishuwe tubona intebe y'Imana uko imeze, n'amasengesho y'abera ngo aza akajya mu rwabya rw'izahabu, tukabona abamarayika bongeraho ngo imibavu bikazamuka bihumurira neza intebe y'Imana, ngo muri ako kanya imirabyo n'inkuba zigakubita. Haleluya. Uwiteka akagira ibyo yohereza mu isi. Tunyotewe kubona ibitaramo nk'ibyo ngibyo, aho tuzamura indirimbo, tukazamura amaboko, icyubahiro cy'Imana kikamanuka. Haleluya. Igihe cyose Abisiraheli babaga bihannye by'ukuri, icyubahiro cy'Imana cyaramanukaga mu nsengero, mu ihema, icyubahiro cy'Imana cyaramanukaga. Ibisanzwe na experience bikavaho, abatambyi bakanirwa gutamba kuko nyiri icyubahiro yahimanukiye. Haleluya. Ariko iyo bibaye twebwe, biba icyubahiro cyacu bikaba twebwe, bikagarukira aho ngaho, abantu bagahabwa ubusa. Reka Imana itugirire ubuntu. Mwuka w'Imana abe muri kino gitaramo. Haleluya. Mwuka w'Imana abane natwe, ateze itorero ry'Imana. Nanjye ubabwira namwe mwese n'abandi bari hirya no hino, ateze itorero ry'Imana gukumbura ibyo bihe byanezeza umutima w'Imana kuruta kunezeza abantu. Reka tumuhe icyubahiro umwami w'abantu. Haleluya. Udukunda tudakwiriye, kadukunda ntacyo yobewe mu bigize ubuzima bwacu. Uyu ni umugoroba wandi mahirwe. Haleluya. Abakozi b'Imana bagize neza gutegura igitaramo, ariko ndagira ngo kuko Yesaya yavuze ngo uyu mwami yapfuyemo nabonye Imana, reka uze gusohokana mu mutima wawe uvuga ngo mu mugoroba igitaramo Believers Worship Team yateguye muri uyu mugoroba, numvise nshaka kwegera Imana kurutaho. Haleluya. Ngo umutima umeze gutyo Imana ntizawusuzugura. Iyo itasuzuguye uko bimera, amaso yayo n'amatwi yayo biraza bikajya kuri wowe wenyine nk'aho ari wowe utuye ku isi. Haleluya. Uhindukiraho gatoya, watakaho gatoya, ikavuga ngo ndakumva mwana wanjye ndi hano. Si ibitambo ishima, oya, irashaka umutima umenetse. Umutima umenetse uzana diferanse. Niyo mpamvu Dawidi yashoboye kuba mu bihe byose, akababa mu bukene, indirimbo z'urudaca zigakomeza zikaza, akaba mu bukire, Israeli yose imuririmba, indirimbo z'urudaca zigakomeza zikaza. Imana ikamuha isezerano itahaye abandi bantu, ikamubwira ngo ubwami bwawe buzahoraho, urubyaro rwawe nta munsi na rumwe ruzava ku ngoma. Bavuga kuri Kristo, Dawidi agahorana uwo mutima. Oh haleluya. Nta rindi banga. Dawidi yakoze ibyaha byinshi kuruta ibyacu benshi muri twebwe, ariko nta rindi banga, yari afite umutima umenetse. Ese Imana yatugirira ubuntu igahagurutsa mu itorero rya none abantu bongera kugira umutima nk'uw'abana batoya, abantu batarwana kuvuga ngo baramvugaho iki, abantu batarwana no kuvuga ngo size bimeze bite, bamvuga iki. Abantu bahora bagenda mu muhanda bari bonyine, bagenda mu ijoro bari bonyine, bagenda mu bihugu byakureho atari n'umuntu n'umwe wababona, ariko bavuga ngo Mana ndi kumwe nawe, nahanga turagendana. Mana sinakora icyaha kimeze gutya ngo ngucumureho. Haleluya. Bari bufata iby'isi yofra. Isi ifite ibintu byinshi byiza itanga kandi bifite inyungu zifatika, bifite inyungu zifatika, bifite ibihembo bya none. Haleluya. Isi ifite amafaranga yiteguye guha abakiranutsi kugira ngo bagurishe ubukiranutsi. Isi ifite ibirabagirana yiteguye guha abasore barimo babyuka gukorera Imana. Isi irabifite
ibihendo byinshi yiteguye guha abakobwa bateye agatambwe kamwe ko gukiranuka. Isi irabifite kandi byuzuye, ariko umuntu ufite umutima umenetse aravuga ngo hoya, Mana wandutiye byose. Haleluya. Indirimbo ziva ku munwa zikaba mu mutima, zahera mu mutima zikabona kumeneka inyuma. Indirimbo z'ukuri ntago zihera ku munwa, indirimbo z'ukuri zihera mu mutima. Ibyo Imana yagukoreye wabyibuka bikakuviramo indirimbo. Haleluya. Isengesho ryawe nicyo ushaka ku Mana wabyibuka bikakuviramo indirimbo. Reka tumuhe icyubahiro. Se wanyemera tugasengana tukabwira Imana ngo Mana nguhaye umutima wanjye muri iki gitaramo. Ndifuza kugirana nawe igihango muri uyu mugoroba. Ndifuza kuguha umutima wanjye wose, nta gace na kamwe nisigarije. Ndakwinginze gusiga umutima wawe imbere y'Imana. Twumva byinshi, duhora twumva ijambo ry'Imana, ariko umuntu agira umunsi, agira isaha, ashyize ibindi bintu byose ku ruhande, akavuga ngo Mana niyemeje kugukurikira. Abantu bashyigikiye cyangwa batanshyigikiye, abantu babireba cyangwa batabireba, akavuga ngo Mana nguhaye umutima wanjye. Ni umurimo ukorwa mu ibanga, ariko rezilita zabyo, imirimo ibivamo igaragara inyuma. Kwiha Imana kwa Dawidi kwatumye igihe yaririmbaga amadayimoni yaravaga muri Sawuli. Kwiha Imana kwa Dawidi kwatumye umutima w'Imana iwugumana mu gihe cyo kuba hasi no mu gihe cyo kuba hejuru. Mu gihe cyo gukomera igihe aririmbwa n'abantu bose, umutima ugakomeza ukiharirwa n'Imana. Umwuka w'Imana atugarukeho. Umwuka w'Imana abikura abana bacu b'urubyiruko barimo bahaguruka. Umwuka w'Imana abe ku itorero ry'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda. Impano nziza turazifite, umurimo w'Imana urahari muri iki gihugu. Insengero hirya no hino, ariko hanze y'insengero turongera tugasa n'abandi. Indirimbo nziza zituvamo, ibibwiriza byiza bituvamo, turasohoka hanze mu isoko, mu maduka, tukongera tugasa n'abandi. Yamana twari twabwiye ngo Mana uri uwa mbere, ibikorwa byacu bikayigira iya nyuma. Ntigira ijambo muri decision zacu, ntigira ijambo mu micururize yacu. Ntiyifuza kukubera Imana ifungiranwa hano hantu, irifuza kukubera Imana mugendana hose, kugira ngo ihugote impande zose. Wowe ufite umutima ushima, nk'uko igitaramo kirimo kivuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Arifuza ko icyo wamwitura mu bikomeye yagukoreye ni umutima wawe ashaka. Ni washaka, gira ijambo umubwira, gira umuhigo uhigira imbere ye. Mubwire ngo naka gace nari narisigarije nakundaga guhaye. Uwiteka Imana ikomeye, umuremyi w'ijuru n'isi, watugiriye neza abahungu bawe n'abakobwa bawe, abo waguze amaraso, abafite impamvu zo kugushima, abafite impamvu zo kugutaramira. Watugiriye neza twese duteranyiriza hano. Turabyibuka byinshi wadukoreye, bidutera kukuririmbira, bidutera gusiganwa tuza mu nzu yawe, bidutera kugutaramira tudafite ubute. Birahari byinshi byo wakoze. Mwami, tuje gukorana nawe isezerano muri uyu mugoroba. Ndagira ngo werekeze amaso yawe hano hantu Data, werekeze amatwi yawe hano hantu Mwami. Hanga amaso umusore, umukobwa barimo bifuza kongera kuguha imitima yabo. Erekeza amatwi yawe kubyo barimo basaba. Ese uyu mugoroba Mwami watubera umugoroba w'impinduka, watubera umugoroba turi bukwihe tutizigamye, watubera umugoroba turi buguhe na bya bindi byose twari twarisigarije, watubera umugoroba tukwemerera kwinjira, ukagira ibyo uhindura muri decision zacu, ukagira ibyo uhindura mu byemezo dufata, ukagira ibyo uhindura Mwami mu buryo tugukorera n'uburyo tugendana nawe. Watubera umugoroba wo kukwiha, ubwo abatoya muri twebwe bavuga ngo imyaka dusigaje turayiguhaye, ubwo abakuze muri twebwe bavuga ngo ibyo twishe, ibyo twakoze nabi turagarutse ngo tubabarire, utwongera andi mahirwe yo kugendana nawe neza. Ese Mwami Imana wakwibonera umutima hano hantu, wemeye guca bugufi, wemeye kuguha igitambo cy'umutima, ukabona kugerekaho indirimbo, ukabona kugerekaho imbyino, ukabona kugerekaho ibibwiriza.
turebeshe amaso y'imbabazi, turebere mu buntu bwawe, maze utwemere, maze nitukuririmbira biguhumurire neza, maze nitugutaramira biguhumurire neza, maze wemere umwotsi w'ubwiza bwawe, icyubahiro cyawe bibe hano hantu mwana. Indwara zikire, abarushye baruhukire hano hantu, abaje mwami bashenjaguritse imitima yabo ikire hano hantu. Presence yawe nitwuzure, turagukeneye mwami waba. Abashumba hano baragukeneye, nanjye ndagukeneye, n'aba bahungu bawe n'abakobwa bawe baragukeneye. Watwemerera mwami, ukajya uhora mu bitaramo byacu, ukajya uhora mu ndirimbo zacu no mu mbyino zacu. Watwemerera tugahuza n'ingabo zo mu ijuru. Abamarayika barimo bakubwira ngo urera, urera, urudaca, bagahuza n'ibitaramo byacu mwami muri iki gihugu cy'u Rwanda. Watwemerera mwami, ibitaramo byacu bigakora ku mutima wawe. Watwemerera mwami, ntutwime amaso. Watwemereza impano nziza waduhaye muri iki gihugu zose zigakora ku mutima wawe. Watwemerera mwami, ibitaramo byacu ntibizagarukira ino. Watwemerera ukatugwiriza imbaraga, ukatwongeramo amavuta mwami w'abami, kuzagera ku iherezo ry'urugendo. Watwemerera mwami, ntituzataramira i Remera gusa, tukazataramira no mu gitaramo nyamukuru imbere y'intebe yawe. Watwemerera mwami, ugahagurutsa abahungu n'abakobwa hano ha, babandi bagwisha amavuta, bagwisha imbaraga zizabageza ku iherezo ry'urugendo. Watwemerera mwami, imirimo yacu ntizacire hagati. Watwemerera ibitaramo byacu ntibizagarukira ino. Dufata amaboko udukomeze, komeza abakiri batoya bari muri twebwe, sanga imitima yabo, uyitere gufata decision iri ferme, ubatere gufata ibyemezo ndakuka. Bamaramaze mu mitima yabo, abantu bareba cyangwa batareba, abantu babakomera amashyi cyangwa batayabakomera, abantu bahari cyangwa badahari. Suka iryo shyaka, suka izo mbaraga zirenze uzohaye Daniel, zirenze uzohaye Yosefu. Suka aya mavuta muri iki gihugu, tubona itandukaniro. Turakuze mwami, tutarabona itandukaniro, tugirira ubuntu aba bana bacu barimo babyiruka, abasore n'inkumi barimo babyiruka, ubuzuza imbaraga, bazana itandukaniro muri iki gihugu. Erega imbaraga zawe ntizaheze. Ijambo ryawe rimbwira neza kuko wari uri kera ariko ikirina n'uyu munsi. Ubwami bwawe si ubw'amagambo, ni ubw'imbaraga, ntabwo ari ugutarama gusa. Dukeneye icyubahiro cyawe, dukeneye imbaraga zawe, utwemerere ntubitwime. Urakoze papa, icyubahiro cyose nikikugarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Ese abaho umugisha.